Natwe hari abanyeshuri b'abarundi bari bafite association yitwa EBR yari association yarimo abarundi barenga kuri 92 abanyeshuri 92 none habo benshi baratashe bararangije kwiga hangaha kandi abenshi inzi barenga kuri plus de 50 bahise babona akazi keza mwabaza ati babonye akazi keza bati babonye akazi keza bivanye n'izina rya kaminuza bize bara presenta diplome yabo yanditse ko Catholic University of Rwanda noneho bo bikabaha kuba bize ku ishuri byiza bakabona n'ubuzi bwiza abanyeshuri none uyu munsi barabaza bati ese kuri Catholic University of Rwanda batoyi bacu baracyanze noneho tukabasubiza ati ntibakiza bo baradusabye ati se twafashanya iki kugira ngo bongere kugaruka umubare ube mwinshi nanje mbabaje barambwiye tahubwe ikintu gikenewe noneho twe turahari n'ubu twarashitse hangaha dukora association yindi nk'abanyeshuri bize kuri Université Catholique de Rwanda iyo bakatubwira ati noneho ubu ikintu twakora ni iki n'ukuza tugafashanya ni association yacu mu gukora advertisement ahangaha tukababwira uburyo bagahagarara nk'abantu 20-30 bakavuga ati je niza ngaha ubu nkoraha je niza ho nkoraha je niza ho nkoraha noneho bigafasha kuba abo bandi bana bakiri bato barimo barangiza nabo bumviye universite bakagira iki bakayijoininga ibyo rero nibyo badusaba katubwira ati nka Université Catholique ni muhaguruke muze mukore advertisement tubibafashemo hari nabantu benshi babwira ko iyo university ihari iri butare baza kuyigaho nabo bakavuga ati ko abo bantu batutababona baza kudusaba gukora advertisement ahangaha tuzababona dute turasaba rero ubuyobozi bwa kaminuza ko bwazabitekerezaho nkuko abanyeshuri barangije ahangaha babidusaba nabo tukareba uburyo twasimbukiraho na kare turi si ishuri riri national ariko ni international kubera ko n'uyu munsi barahari usanga hari babiri cyangwa batatu ntituzatekerezaho ngaho nyine dushobora no gusimbukira n'ibukavu hose tukazana n'abakongomani bose cyangwa tukajya no muri Tanzania byaba byiza cyane bivanye n'uko turimo twongera amadepartement mu mafakiriti nabo babonye ayo makuru bumva amakuru ko muri education twazanye amadepartement menshi noneho tubaha makuru ko tugiye kuzana nursing na midwifery baravuga ati ibyo bintu urabizi ko akeshi hano utabibona ahubwo babyumvise baza bakaza kubyiga ngo ngaho muzaze dufashanye murakoze tuzabitekerezeho